Kina Micho. Muteza amatwi radio Rwanda namwe bakunzi b'ikinamico mwiriweho. Uyu mugoroba radio yanyu yabateguriye umukino witwa Ntibyica umutumirano. Wanditswe n'umubyeyi Desturu Sylvie unonosorwa n'indamutsa. Ushobora kuba wibwira ko ari ibanga ariko utazi kuri mugira nabo wabyaye. Biryo bikazamugiraho ingaruka mu buzima bwe bwose. Reka nkwibarize. Musore nawe nkumi. Muramutse mukundanya uruzira uburyarya. Umwe muri mwaka mwimariramo nyuma ugasanga afite ubwandu bwa virusi itera sida itariki y'ubukwe yegereje wabyitwara muti nimukurikira umukino Artura ariko rwose narimaze iminsi nta makuru yanyu mperutse naho burya mwari mwarigiriye gutembera mu mahanga Dorote aha Niba ibyo wakwita gutembera simbizi. Kumbona suhindutse Dorote. Nibazo byari byarabajyanye mu mahanga se. Ngango. Ndakumva. Asobanuriye muganga ikibazo cyacu. Njye ndumva nta mbaraga mfite zo kubivuga. Muganga we. Ndakumva. Ese wagize ngo ntitwatewe. Tubona n'ubwandu bwa cya cyago ntibishoboka burya mufite ubwandu sinari mbizi rwose mwabimenye ryari se ibi tumaze igihe tubizi aha ni burya nibyo bitujyana mu mahanga kwivuza ahubwo nuko mwari mufite amafaranga menshi Sinumva ngo uri mu mahanga kwivuza birahenze cyane. Ntabaro bari cecekere. Gikora ubinyiru zimaze kugabanuka da. Muganga udukurikirana yatubwiye kubona naho twashaka umuganga udukurikiranira hano iwacu mu gihugu. Kuko hasigaye hari abahuguye bihagije cyane ku kwita ku bafite ubwandu bwa virusi itera sida. Nibyo rwose. Nanjye ubu nabihuguwemo. Ushobora kujya muza kundeba igihe cyose mubikeneye. Ahubwo se impapuro mwivurizagaho babahaye se murazifite? Twazisiga se. Yewe reba aho ngaho mu isakoshi Dorote. Reba mu isakoshi umuhe. Yewe muri yabahasha arebemo. Ndabizi ese wagize ngo ni impapuro gusa ko ahubwo ari igitabo bandikamo uko tugiyeyo. Mwakire muga. Je nakoze. Ndabona ariko mugifite ubwandu bwinshi. Je muracyakeneye gukurikiranirwa hafi. Maze mukomeze mufate imiti neza. Nishira muzaze tubahe indi. Nibyo. Nasiri kukani muganga yabiwa soba anuriji. Ndabona bzaadi tanga hamu ikaimi vuri za gawa. Kunga wamure tse kusama. Kukumu biwanyu njifitimu wala ganyi. Mva Dorote. Ibyo bintu muzungu watufu uraga na weyara bitubwiye. Ariko tumaze rwose kunanirwa kwihangana muga. Oya no gukomeza mu kwihangana. Imyaka ingahe yose tubana nta kana. Tuzapfe duhambanwe kara koko. Oya. Ariko ye. Urumva muga. Muga. Ahanini rero niyo twashaka kuvugana nawe. Yego. Kuko ndagira ngo umbwire. Batuburiza iki kubyara. Njye nsigaye nibaza niba atari n'ubugome babikorana. Barashaka kunkinya. Yewe, nkurikije uko mbona ibisubizo by'ibizami mwatanze. Muracyafite ubwandu bwinshi. Ke? Nanjye rwose ndabona bidakwiriye ko mwafata icyemezo cyo kubyara. Kubera iki se? Ngenza abantu benshi bafite ubwandu kandi babyara. Mukabitaho bakabyara abana bazima. Kuki se twe mutabidukorera? Suko se koko bibaho. Ariko burya hari uburyo bubiri umubyeyi yandurizamo umwana. Ubuhezi.
ashobora kumwanduza mutwite cyangwa akamwanduza mubyara. Ndagukurikira rwose muga. Aho rero twe dufasha umwana kuvuka nta bwandu ni mu gihe cyo kubyaza umubyeyi. Murumva rero ko umwana abaye yaranduriye mu nda nibyo twakora byose ngo dufashe umwana ntacyo byatanga. None se kuki wumva twe tutabyara? Nkurikije ubwandu mufite uramutse usamye. Umwana ashobora kwandurira mu nda. Rero bawihanganye tugumye tukwiteho, sibyo? Tuzakubwira niba ushobora gufata icyemezo cyo gusama. Dorote, ndakumva. Ndaba byacu bikiri kure nk'ukwezi. Mwitonde gato. Ujya wirira Dorote. Bizaza muhemuke. Ubuse ariko ko tuzapfa tutabyaye. Tuzapfa tutabyaye koko. Kandi iminsi dushigaje kubaho ni mike. Muzi igihe muzagendera se. Njye simbyumva. Ngomba kubyara nkiriho. Iyi ntara ngomba kubyara rwose. Ibyo ngibyo ubu byibagiwe. Urumva? Ukuretse no kuba umwana ashobora kuvukana ubwandu, nawe kandi umenye kuba ushyira ubuzima bwawe mu kaga. Umubiri wawe ufite intege nkeya, gusama byakubura, hanyuma ugatangira ukarwaragurika cyane. Wari usanga Dorothea yari akomeye, ahubwo ni indwara zijya zizahaza ugasanga igihe cyose njegajega. Birumvikana, kuko udakurikiza neza inama muganga akugira. Dore nk'ubu handitsemo ko ugikomeza kunywa inzoga n'itabi. Uranyumvira ibyo bintu ukora kandi bibujijwe. Ikindi kandi mugomba kwirinda kwiyongerera ubwandu mukajya mukoresha agakingirizo. Agakimuga? Agakingirizo. Njyewe ngango iyo ngiyo narabihakanye. N'umuzungu watuvuraga arabizi namukurinzira ku murima. Njyewe ngango nkareka itabi. Nkareka inzoga. Kugira ngo ube. Hanyuma kukajya ko agakingirizo ngiye kukangirira mu rugo. Ntikatseze kuzagira iwanjye. Uwo muntu ni ukumusaza. Njyewe ngango. Impamvu ubwandu bwanyu bukomeza kuba bwinshi mu maraso. Nakoresha agakingirizo karagato. Kandi muba mwatanze amafaranga menshi mwivurije n'ahantu heza. Icyangombwa rero ni uko mukurikiza inama za muganga. Wabyumvise Dorote? Wabyumvise? Wigira icyo mbwira, njye ndishakira akana. Umwana uzamubona. Ariko ubona imyaka yose twihanganye muga, nta kana. None dupfe koko, tugende dutya. Oya. Dorote, ndakumva. Mukurikije inama za muganga, mukareka izo nzoga n'itabi. Itabi. Ngo ni ukoresha n'agakingirizo. Ugafata imiti neza babahaye mwabaho rwose igihe kirekire. Gusa n'uwo mwana mwazashyira mukamubyara. Ariko ubu ngubu mube mubyibagiwe. Nyamuneka muramenye muramenye mubyibagirwe. Ndabihanangirije rwose. Ariko muga urabizi? Muga uraduhemukiye. Oya. Nta kintu na kimwe cyiza cyangwa kizima utubwiye. Umeze ute se Dorote? Ko nganga ntumbwire ngo nzi nirirwane nawe umerewe nabi. Ntabwo meze neza. Maze iminsi rwose ntabasha kurya nduka cyane. Manwe, wagiye kwa muganga se? Aha, reka. Maze kurambirwa kwirirwa kwa muganga. Iki? Nyirasafanda arambiwe. Ariko disi ndabona ufite n'intege nke. Ngaho byuka, byuka, eguka, eguka rwose unywa aka kaji. Gutumira aka gatube maze umubiri ubashe kugira imbaraga. Akira, akira rwose nkaho urebe kugarura agateke. Jyana, yihorere. Ariko si ibi ni iki? Ahubwo mpereza akadobo aha munsi y'igitanda, gira vuba, gira vuba. Nyamara ndabona utari uwo kuguma aha. Umva, ukwiye kujya kwa muganga rwose. Oya. Ariko wagiye ureka gukinisha ibikomeye. Niko Dorote, urabaho ute n'utagira icyo ushyira mu nda? Ko ndeba n'ibyo ushyizemo byose bitabigaruka. Si ngombwa ko nirirwa njya kwa muganga. Nyirasafa, icyo ndwaye ndakizi. Iki? Urwaye iki se kutakimbwira? Narasamye. Ubu n'akadaka arimo kunserereza. Njya numva ko amezi ya mbere arushya cyane. Kuko Yezu wizuye ngo ngo ugize uti ngo uratu
cyangwa uriganirira turatwite no gutungurwa se cyangwa biragushimishije ngo bigira gute ngo binshimisha binshimisha biteze ntabwo ushaka umwisenge neza se kwiki koko uratinyutse urenga kunama za muganga none urasamye izindi kibazo ufite ubwo nta sono ufite koko ikibazo mfite kihese ikibazo kiyi Ese umva nkubwire uje umenya ko byose mbizi Ibiki se Nzi neza ko mumaze igihe mubana n'ubwandu nyamara mwarangiza mukifata uko mushaka nimwite ku buzima bwanyu None ugiretseho no gutwita Nyira Safa ninde wakubwiye ko tubana n'ubwandu ninde ni muganga Aha wibeshyira muganga urumva se yamenye ibanga ry'akazi urumva ibyo yabitinyuka None wabibwiwe nande ko nge na ngango twavuganye ko tuzabigira ibanga ryacu iryo banga rero musaza wange yararimbikije Yesu yambwiye ko mufite ubwandu bwinshi ko muganga babujije kubyara kuko mushobora kubyara umwana wanduye none mubirenzeho mwaraburiwe uko turamaze twishakira gakana ariko ntimukikunde ubwo se kubyara umwana akavukana nawe ubwandu bya bibamariye icyo uretse gushyira umwana mu kaga no kubaho mu mibabara Impamvu vuka cyo nuko wifitiye abana di. Nyumva gahinda kacu ko kubaho nta kana dufite. Aha, ibyo ni ibyanyu. Mwe muratekereza ibyishimo byanyu byo kugira kana mu kirengagiza imibabaro yabitegereje uwo mwana aramutse avukanye ubuganda. Ariko siko ababyeyi bagira igihe bakikunda bakabya koko. Erega ashobora no kuvuka nta bwanda afite. Aha, ibyo ntabyo uzi. Kimwe nuko ashobora kuvuka no kubwanda. Cyane cyane ko ari byo muganga yanakubwiye. Ikindi kandi muganga akubwiye ku buzima bwawe nta mbaraga zihagije bufite ku buryo gutwita no kubyara bishobora no kuguhura ariko namwe ntimugakabye wagira ngo se dukore iki ndakabije koko ariko kuko dorote wumva bigushimishije gusiga impfubyi ucyo ushaka kubyara cyane uzi neza ko n'uwo mwana utazaba igihe kirekire ngo umurere kuki uncira urupfu nyira Safa kuki uncira urupfu ubwandu mbumaranye imyaka irenga 10 se nabaye iki Nge nkurikije uko wowe n'umugabo wawe mumeze si murengera ni musaza wanjye nkurikije uko mubaho nibyo mwigira mudakurikiza inama za muganga ntimuzabasha guhangana n'ubwo bwandu icyo ndakikubwiye mwifata uko mushaka mwifata uko mubyumva mwirengagije ibyo mubwirwa n'abaganga nuko rero ibyabaye byarabaye reka niruhukire wimvugisha menshi Nge wibwiraga kugiye kwishimira inkuru nziza yuko ugiye kugira kwisenge neza none nibeshyaga ariko Kamundi karamutse gatese gatete Yewe muga karaye nabi gahumekera hejuru cyakoze ndabona gasinziriye Yo nibyiza ni karuhuke. Burerega n'imiti bamuhaye nayo ituma cika intege agasinzi. Aka kana kange rwose karagatoye muga. Ntikajya kamara kabiri katarwaye. Ku buryo nange iminsi nsigaye nkora ari mike cyane. Birumvikana. Nawe ari kurananiwe. Wari kwiye gushaka gusigarira ku mwana ugataho ukajya kuryama ukaruhuka. Bityo ko nawe utagomba kunaniza umubiri wawe cyane. Ku manywa ntawe nabo nunsigarira. Cyakoze ndaza guhamagara nyirasenge aze kumuraraho uhamugane ntahe ngende nduhuke uretse ko na ngango ntako ari ararwaye cyane harya ubu murungi yarageze mu mwaka wa kangaye ageze mu mwaka wa gatandatu ese yiteguraga gukora ikizamini cya leta arayajyanye di gusa n'ubu burwayi asigaranye sinzi ko uyu mwaka azabasha kwiga neza kandi yari umuhanga cyane eh yari umuhanga rwose umwana utarigeze asibira nuko ntahora rwaye eh nubwo gafite urubavu ruto kari kamaze gukura da none se turute ndakumva nuko nkeke nkigeze n'umupimisha mu murenge rwose dushaka ikizi ni ngombwa umva mbese kandi nawe bihanangirije kuva kivuka uramenye ntabyo tuzakora muga kubera iki mwana wacu ni muzima muzima gute utamupimishije yaba yaranduye yaba yarapfuye atakiriho rwose yego bivuga utyo Dorothy uzi gufite ubwandu bityo rero abana bawe bose ugomba kubapimisha ngo urebe niba nabo badashobora kuba baravukanye njye mbona kumenya ukuri ntacyo byatwungura none se umurungi yaba afite ubwandu tutabizi ngo tumwiteho ko bizaba ari bibi cyane
Ese kuna wararwaragurika nibi nagutera ubwoba? Bintera ubwoba. Bintera ubwoba pe muga. Ariko imbaraga zo kumupimisha we na murumuna w'ineza twarazibuze pe nokuri. Ah, oya rwose. Izo ntege nke no kuzishyira hasi. Ndakwinginze. Ufite inshingano nk'umubyeyi zo kwita ku buzima bw'abana bawe. Urumva? Ubuze icyo nakora ngo mwiteho n'iki koko muga? Utamupimisha. Ariko ntagira. Konsa n'uwituriye mu bitara ahubwo. Yego kumwitaho ariko byangombwa ntubyitaho. Ibihe se? Ugomba byanze bikunze gupimisha abana bawe. Bose. Kuko kuba wowe ugejeje iki gihe uri muzima nuko wamenye ikibazo ufite hakiri kare. Ukabasha gukurikiranwa ukitabwaho. Nabo rero urumva muga? Ndabyumva pe. Nukuri. Iyo mutanyitaho nge n'umugabo wanjye ntabwo tuba tukiri kuri iyi si. Nuko rero tekereza ko n'umwana wawe bikeneye. Ndabyumva. Kandi ntitwamwitaho tutazi uko ahagaze. Dorothe, shira ubwoba. Rwose pimisha umwana wawe bwangu. Izo mbaraga nazivana he muga? Bisaba ikizi. Ubu se mupimishije ngasanga arwaye. Wabyakira. Ari nge wamwanduje. Mvara. Ko ntabasha kubyakira. Nukuri nahita mpuka noneho. Yewe. Urabizi ko twese twakubujije. Ibyo bintu wabyibuka ko twakuganirijeho. Tukubwira ko dukurikije uko ubuzima bwawe bwari bumeze, kushobora kwanduza umwana uramutse utwite. Urabyibuka? Nashakaga akana yewe. Uretse nibyo kandi. Umubyeyi wese uzayara afite ubwandu agomba kwihutira gupimisha umwana we nyuma y'umwaka n'igice umwana avutse. Urumva? None umurungi igize 13. Nibaze. Ubuse yaba arwaye akaba akiriho koko muga? Birashoboka. Kandi njye mumubonaho ibimenyetso bimwe by'uko afite ubwandu. Ariko ntitwabishingiraho. Dukeneye kumupimisha tukamupima mbere ya byose. Nanjye mpora rwose nikanga ko yaba arwaye. Nge na se turabikeka pe. None se. Ariko tukagira ubwoba bwo kumupimisha ngo tudasanga ibyo dukeka ari impamo. Umenye ku gihe cyose umuntu ufite ubwandu atabizi ngo avurwe. Ashobora gufatwa n'icyurizi kikamuhitana. Ayiwe. Mu nyungu z'umwana wawe rero ugomba kumupimisha. Urumva? Ndabyumva. Rekeraho kwikunda no kwitekerezaho. Tekereza ku buzima bw'umwana wawe. Ndakomeza mbitekerezeho muga. Bivugane na se nzakubwira vuba rwose. Ndabyumva umva ko atari icyemezo kitakoroheye nk'umubyeyi. Ariko ni inshingano yawe. Urumva? Birumvikana ko uzababara cyane. Ariko nk'umubyeyi emera ubwo bubabare. Ariko umwana wawe agira ubuzima. Ese ko wasanga twigorera ubusa kandi wenda umurungi atanafite ubwandu? Byaba ari byiza icyo gihe. Kandi twese nibyo twifuza. Bibe byiza rwose. Kandi n'umupimisha ugasanga ari muzima ntacyo uzaba uhombye. Ntacyo mama. Kandi nabwo n'umupimisha ugasanga afite ubwandu nabyo bizamugirira akamaro kuko azabasha kuvurwa no kwitabwaho hakiri kare. Mana we. Izo mbaraga turazivana he we. Ntacyo bisaba ni mubikorera. Ese twabapimisha tubabwira ko tubapimisha ikimuga? Vana ko batazi ko tunarwaye. Nibakiri abana. Urumva? Ntabwo bakiri abana barakuze. Niyo mpamvu nabo kumenya ukuri byabagirira akamaro. Urumva? Bakamenya kwirinda, baba baranduye, bakamenya uko bitwara ngo babeho igihe kirekire. Babashe nabo kurinda abandi. Ndabyumva. Ndi yangiye w'inkorera mu buryo sinsobanuretse nkirira wowe. Ubikora kubera iki sudashaka ko dusangira ime? Ibyo bibwira bimara wenyine kuko ari na byinshi. Genza n'isahani yawe nkugabanyirizeho ibyaha. Ariko ntunkorere muri ibi ngibi. Nakubwira se wadukanye ubwo ni bwoko ki amaze. Ngo simbukorera mu buryo ngo ntuzongera kurarana nanjye ngo ngungu kina ngo iki. Isahani ntayo nzanye kandi ibiryo byawe ndabikora. Noneho uzeshe ubikoremo. Dore maze. Iwe nasani kimoreye mu biryo. Nakuzwa ntabyo nkiriye nanjye. Bireke maze ngire. Kumorera mu buryo bwo kumurungi. Ubwo ntushonje wararenze ki? Ubwo rero ahubwo nawe noneho ntabyo urya. Ndabirya maze. Ndenda kuri wa musanzi kazuhere kuri ibyo Yesu abantu ndo bukira bimenye. Nta soni. Ndabimenye nyine. Niba ntabyo nshakaga ngiye sinari nisonzeye. Baho ngiye cyangwa ndakuruma kandi ndakuruma ndakurasiki. Nyamara wibagiye ko nkurusha imbaraga umuru. Urazindusha wowe ndaturwana. Shasi inkuru tubukuruse ndazi kurusha ndakumenagura. Ngo ndatabakuru uretse kuba undusha imyaka gusa se. Undusha ubunini ubundi wowe.
Hanyuma se wewe ko bagukunda kurusha eh igihe cyose baba kugurira utuntu twiza ngewe ntibangurire none se ko ari nge mukuru eh nge mukuru cyangwa no kuhora urwaye maze ubimenye n'abanyeshuri bo kwishuri bose birirwa bavuga ko batazongera kukwegera gutazabanduza ibyo bihe byawe niyo mpamvu se wanga ko ngukorera mu video nta kintu cyange na kimwe cyako kizongera kwegera ikintu cyawe icyo ari cyo cyose nuko mbwiye nzongera kuryama ndetse no gusangira nawe Ato nangi tazanyanduza ibyo birwaruhora urwaye. Imana izakubabarire. Ariko iyo nduru numva ngo hani gukira. Umuntu kwaye mwako. Ibisho. Ngamenye ibiryo. Mwarwanye se? Niko murarizwa n'iki sha? Ninezunutse. Ninezunutse. Ariko nange nararushye. Ubu se ko mukunda murungi gusa ngewe mukanyaga ngiye nabwo ndu mwana nk'abandi. Si wowe sunutse, si wowe wanze ko nkora mu bintu byawe. Ariko tabaye ubundi kindi ari gukora udahita wiriza. Ukanavuga ngo nuzongera kunyegera ngo kora ko ndwaye ibiheri. Ibyo byo bibi. Kumuranyumvira. Kuko no ku ishuri batazongera kunyegera. Ushya bikuye. Papa. Ndakumva umwana wawe. Nge sinzasubira ku ishuri ndashaka ariko umurungi muramukunda we. Wese ni ndukwanga. Ubu se ngiye ko ndwaye mu nda ko mutigeze munambuza ngo munambaze ko ari ikintu ndwaye. Umva mbese. Ha? Urakoze kuntunganya rwose nyirasafa. Ayo ndakugira nari kugira ne koko nambaraga afite zo kwiyuhagira. Wowe ntacyo ngango. Nase nakwitayo ndi mushiki wa ninde wabikora koko. Enda hubwo. Enda ngahurya. Akana kanye ndagakunda rwose ngakunda nk'inkimwe. Buri munsi mushaka kumureba. Murungi. Bashaka kubona ko ari muzima nkamukoraho. Iyo mbonye aseka ari muzima. Numva subirwa ibyiringiro. Birumvikana. Ah, ineza ni ukunda kwisaza ngo mukunde umurungi kumurusha. Eh, nabeshya ariko. Ibyo byo. Nuko abana banje bakunda bose ariko umurungi twamujyaye tumushaka cyane. Mhm. Kwari tumaze imyaka myinshi twarifashe. Kuko muganga yabituzaga. Yarabashije. Tugeze aho turenga ku nama za muganga turamubyara. Ariko rero buryo na ineza turamukunda. Aha. Birumvikana ko mwita kuri murungi mu buryo budasanzwe. Rero ubuzima bwese nk'ubwa murumu nawe wahora arwaye gaho bagenzi bamuhagato n'abayoroherwe. Buriya rero na safari hari ubwo nyangira ubwoba kuri ya mwana yaba yaravukanye ubwandu. Biranashoboka. Uyu nibutse ukuntu muganga yatwihanangirije atubuza kubyara. Aha. Cyane cyane rero unakurikije ukuntu yavukanye imbaraga nke. Uko ahora arwaragurika nange rwose mba mbona atari gusa reba nkari amabara y'ubuhiri yarwaye yanze neza neza kumushiraho iyo mbitekereje iyo ntekereje ko twatwariyandurije umwana rwose numva mutima undiye aha menya ariyo mpamvu murarwaragurika cyane sha birumvikana n'ukuri ufite ubwandu kandi hejuru y'ibyo uwinywera inzoga uhorana itabi ku munwa n'ukurikiza inama n'imwe muganga guha Nde subwo kuko tuvugishije kuri ngango ubona umubiri wawe wabashutse guhangana n'icyo cyago. Use nari kitabi. Ntabwo nari kitabi pe. N'ubuzima bwawe rega uburengera. Ariko zikora imwe nari muvuga nka muganga neza neza nyirasafa. Umva ahubwo ndagutinye. Untinye iki? Erega twabihuguwemo. Ihari. Kandi no ku maradiyo bahora batanga inama zihagije ku bantu babana na virusi itera sida. Ahubwo umuntu yagwitaho. Urumva rero mba narabyumvise. Ariko ineza we rwose mbona afite imbaraga atarwaragurika. Cyakuru. Nezera ko yagize amahirwe ntavukana ubwandu. Ariko nawabyizejo. Kandi ibyo rigasa ibyo gukekeranya. Igihe cyose utarapimisha abana. Nta na kimwe ugomba gutekereza. Nyirasafa. Ibyo we bifuka. Kubera iki ntagomba kubivuga? Nabuze izo mbaraga pe. Aha. Ndamutse mbapimishije ngasanga bararwaye.
nahita nivira kuri isi nahita mpuhuka none umutima n'icyo babihora binje umunsi ku munsi abana banjye mbatekerejeho ko watekereje kubabyara icyo cyoba n'igihungu horana na kindi kizakimara uretse gushiri kubwoba ugahaguruka ajya gupimisha abana bawe yewe erega disi reka nkubwire ngango musaza wanjye nkunda buri izo nini inyungu zanyu ni inyungu z'abana bawe yewe ndabizi uhoro wimbira kuva umurongi yavuka ndakubwira rwose none ubona ibintu maze imyaka icumi n'ingahe nkubwira ubona nta kamaro bifite ku buryo uhoro ubisuzugura ngango musaza wanjye ukwiye gutekereza kurushaho ku buzima bw'abana bawe ukabasuzumisha mukababwira namwe ikibazo cyanyu mukabicaza mukabateguza erega birashoboka ko bazakura ari imfubyi ugomba kubicaza ukabigisha uko bazitwara mu buzima ariko nyirasava urumva natinyuka ni kubwira umurongi ko arwaye kandi karitwe twamwanduje kandi muganga yari yarabitubujije ubwo nabituruka nyirasafa nabimubwira mu ruhe rurimi uramenye ndamenye iki umva nawe uri nyirasenge uzabikore nabwo uzabikore ntakibaho reka nabwo ntakibaho umva nkubwire njye nabishoboza iki bikunaniye ari wowe se byananiye nyina izo ni inshingano zanyu nk'ababyeyi di nimuzagire n'undi mubishyiraho urumva niba mukunda abana banyu nimwiyambike imbaraga muce bugufi mubapimishe mubategurire ejo hazaza nimutabikora muramuraye ababyeyi gito nyirasafa ibyo bintu nubasha kubyumvisha Doroteya muzabikore Doroteya ariko umva mbaze nkubwire ariko jye muzandeke ntimuzambwize ukuri muzandeke nigendera amahoro ntazi ko umwana wanjye yavukanye ubwandu bwa sida urumva kuko sinabyihanganira sinanabyibabarira muganga yarabitubujije rwose turanga turenga ku nama ze mbabariye cyane umva nkubwire wivuga gutyo ngango wivuga none mvuge iki ibyabaye byarabaye ariko nawe menya inshingano zawe nk'umubyeyi ngire nti ubwo surasiganya Doroteya koko nawe atishoboreye nimwicare mufate icyemezo mupimisha abana yewe erega mubafashe nabo kuba bavurwa no kwitabwaho bityo murambo wateguriye ejo hazaza heza nk'ababyeyi yewe ku mpunda ahangaha ntabwo wanoza urampunda sinoka rwose ndakubwira nka mushiki wawe urambabarire Dorote ndakumva ndanyegera nkubwire ariko bigumya kwinaniza kuvuga byihorere wiruhukire yewe erega hari icyo tugomba kuvugana gikomeye tuzavuga nijo ryamuruhuke kandi humura ndi hafi hasi ngusiga wenyine humura oya Dorote igihe nsigaranye cyo kubaho n'igito rwose ndiyumva urupfu ruragenda runkwara mbyumva ndarwumva rwose oya rwose runkwara umwuka oya Dorote bamubwire rero maze uzite ku murongi ujye umwitaho umwana wanjye amanywa nijoro ubona ko afite ubuzima butamworoheye ndabizi ntukajye umbabariza umwana rwose oya humura rwose sinabikora urabizi ko muramuhangayitse rwose ko twaba twaramwanduje iki cyago cy'impitanye kigiye kumuhara rwose kigiye kuntwara pe erega nanjye mporana ubwo bwoba twakoze amakosa Dorote turenga ku nama za muganga byihorere ariko byibura tugomba guha umwana wacu amahirwe yo kubaho nabaye umunyantege nke pe ariko wowe uzaba umugabo uzaba intwari nzagerageza wowe uzaba umugabo upimisha abana cyane cyane umurungi uzamuvuze uzagira ubutwari bwo kubwira abana ukuri ubabwize ukuri ku burwayi bwacu kugira ngo baziyiteho barinde n'abandi ariko by'umwihariko
umurongi azavukwe winsabe bidashoboka nga winsabe bidashoboka rwose sinkubeshye rwose ntabyo nzashobora he ibyo utaboneye imbaraga ukiriho kuki ushaka ko mbikora warapfuye koko Dorote ndakumva nabuze ubutwari ariko ntuzabimbwa nkanjye rwose ku nyungu z'abana bacu wanze ko duhangana n'ikibazo twembi turi kumwe none unsize njyenyine ngo nzabikore uzagerageze ntabyo nzashobora umurungi azarindwa n'imana azipimishe ku bushake bwe njye ntacyo nzamubwira rwose ariko rero ndakumva ndumva imbaraga ari nke ndabibona ndetse gato ushyira amazi dore ndabona wumagaye binywa Dorote ihangane mpamagarira umwana wanjye murungi ndashaka kumusezeraho ngifite akuka uramenye ntugire icyo umubwira ngaho ntunsige mu ntambara no mu bibazo wewe wigendeye wiruhukiye uramenye rwose mpamagarira umwana wanjye yewe mpamagare mpamagare umuru umurungi karame mama papa mezete igira hino ngire icyo umubwira nakwitabye genda mu cyumba papa ragushaka nge ndi hano muri salo nonyanera umbwire sibyo nese ko mbona warize mama papa meze nabi cyane genda mwita papa nakwitabye papa uranyumva eh mwana wa karame muru karame papa nese ko numva intoki zawe zitangiye gukonja mwana wanjye ndagukunda cyane ndabizi papa maze uzaba intwari ugiye wita no ku buzima bwawe humura papa narakize kandi nawe uzabibona mwana wa karame yewe namasigaje igihe gito cyo kubaho oya oya urakira ndabizi ugeze no rwarukarembo ukongera ugakira mu buzima cyangwa ngiye sindwara cyane ngenda gupfa ngakira ese undi papa kuki nge nawe dukunda kurwaragurika mwana wa ugomba kubaho rwose ese ko mbona urimo kurira papa ko marire uri gutemba ku matama yawe mwana wa mfata unkomeze mfata mfata ukuboko nagufashe ndagukunda cyane mwana wanjye ndabizi papa kandi nanjye ndagukunda muru karame mwana wanjye karame papa maze uzambabariye zambabariye mwana wanjye yewe nara mwabarije iki papa mwana wanjye tobora umbwire papa icyo ushaka kuvuga yewe naraguhemukiye mwana wanjye uzambabarire uye papa papa mama ngwino papa meze nabi ubu murungi bigenze bite papa Uwasi papa cyabaye yewe ndabona meze na hamagara mama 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 mami papa papa uwuse kuko papa wayi kuko mana yanjye ndiba papa rebe kina bayi ayiwe birarangiye dore umutima urahagaze we papa nago yabapfuye mama wibeshye papa nago Umurungi Fona Umurungi ni ngiye mugisha Ushaka kumvugisha se Mugisha
bose kwari bo Nese kumunebye cyane sha ukabaje kwigunga ngaho karira Uzi ko ni nagushakishije nakubuze Nagahinda kisha Yo Go basagira papa mushwari uhanagura Akiye ariko nukajya uti igihe kimushakisha ujye undeka nawe wite kuri papa wawe ntabwo nagutererana kandi mbona bihebye umurungi si byo basi reka tube twiganirira birakuruhura nukuri sha umwana mwiza gusa nta kindi nakubwira sha urabizi ko byanshimishije kukumenya nubwo twese twamenye nanga kwa muganga turi mu bibazo ndwaje papa nawe urwaje mama ariko nabyo mbishimira imana nanjye nishimiye kukumenya ugiye mba hafi ukanyihanganisha kuri warakoze papa wose yaramutse ate sha papa maze koroherwa bana dusezereye abona ndimo ngushakisha nyine ngo gusezerewe yo papa we baramusezereye imana ishimwe disko yorohewe sha mama wese we yaramutse ate ntakigenda Nanu nana va muri koma. Abaganga bamaze no kudutegura. Kuko barabona atazakanguka. Santu bani yabye cyane. Sha, nukuri hangane sha murungi. Nukuri hangane wirira, sibyo? Nukuri wabona avuye muri koma koroherwa. Sha, simbizi. Ndi ko mu gigo yamufasha azayikira. Urabizi mu gihe. Sha, ndakumva. Papa yakwitaba imana nsigaye numva ko twese tugendana n'urupfu naramukundaga cyane nankunda cyane akanantetesha ku buryo numvaga adashobora gupfa ngo nsige mama rero nawe niyipfira ntabwo bintungura gusa icyo murungi gusa nuko tuba dusigaye twenyine kwa ntabwo usigaye wenyine umurungi turi kumwe humura sinzagutererana kandi sinzakwibagirwa nanjye sinzakwibagirwa mu gihe wambaye hafi cyane muri iyi minsi uratugemurira nkorera ibyo ntakekaga umurungi sha sinzi ko ari icyo gihe cyo kubivuga ariko imana yashatse ko duhura tukamenyanira ku bitaro yari dufiteho gahunda ntushidikanye umurungi kuko ukuntu nagukunze mu minsi mike ni ukuri n'ibintu bidasanzwe nta wundi mukobwa wigeze ntwara umutima nkawe ndagukunda cyane umurungi ntidutandukane ubizi mugi ubuse tugiye gutandukana koko sha ndibeshye wumva nta kizadutandukanya nibyo ni ukuri numva naragushyize mu mutima wanjye tuzakomeza tubonane nzajya nza kureba uko mama wameze mbese nyine nzakuba hafi mu masomo yawe urakoze cyane mugihe uri umuntu ukomeye mu buzima bwanjye kandi nzahora nshima imana yatumye duhura sha ngiye rero kugenda njya kwitegura nkiri umusaza ariko nyine nzajya nza kugusura mugemurire ntacyo uzamburane urakoze cyane mugihe urakoze reka ngo werekeze nsezere no kuri papa umurungi mbere ko dutandukana ubu mbabarira nkubaza akantu gato sibyo kandi umbwize ukuri nta kibazo mbaza ni akabanga kawe ngiye kukumenesha akabanga nzi kubitse ku mutima wawe ako kabanga se nakahera nari iki koko nguhisha mugi n'ibintu byose nakubwiye ni ko murungi karame ko mara nkubwira ko ngukunda ntusubize byaba ari amasoni y'abakobwa cyangwa aba nawe nkunda byiburaho gato ngira shangi nde nishimye mugi ndakumva singukunda buhoro ahubwo ndagukunda cyane ngaho tugere murungi we ni iki ni uko wari hehe ko nari nakubuze ni bite ko niba umutima umvuyemo ni amahoro uranshakira iki iki birarangiye iki mama byarangiye mama ntuhora dusize
ubugingo neje baba we na mama radusize koko yo yindi shano ukoresha ni mwihangana n'ukuri ni mwihangana shano mukomeye mana yanjye we mama koko yigeze mu Je n'ai pas de cigarette qui est une téléphone. Ayinya no mu rw'ikirenga tuzagera nayo. Nuko ye, harya ngo ubutabera mu butwara mu biganza byanyu. Ngahanyanyaza nakubwira iki? Ariko se bagenzi banje murapfike. Kibyo ari ibisenya umuryango bikadindiza n'iterambere ry'igihugu mwakoroheranye ko. Igicumbi cy'ubutabera. Ku nshuro ya kabiri ku bufatanye hagati y'ubucamanza n'ubushinjacyaha bukuru hateguwe icyumweru cy'ubucamanza. Ibi biri muri gahunda yo gushaka ibisubizo by'ibibazo bisiragiza abanyarwanda mu nkiko, bikabatwara igihe n'imitungo kandi byari gukumirwa cyangwa bigakemurwa bitabaye ngombwa kwitabaza inkiko. Iki cyumweru giteganyijwe kuva ku wa mbere tariki ya 25 Gushyingo kugeza ku wa gatanu tariki ya 29 Gushyingo 2019 i Kigali. Ni ku nsanganyamatsiko kugira iti ubufatanye bw'inzego mu gukumira no gukemura amakimbirane byari imanza nk'inkingi y'ubutabera bunoze n'iterambere ryihuse. Mu isozwa ry'iki cyumweru ku wa gatanu tariki ya 29 Gushyingo hateganyijwe imurikabikorwa ku nkiko zose zo mu gihugu no mu bushinjacyaha. By'umwihariko ku rukiko rwisumbuye rwa Gicumbi hazasobanurwa ku buryo bw'umwihariko imikorere n'imikoreshereze yasobanuza inkiko. Ubu butumwa butanzwe ku bufatanye bw'ubucamanza, ubushinjacyaha na Transparency International. Mbaga kagongo gacitse neza neza. Ibe nawe shaura arangije. Ndagira mfasha dore nsigaye bike. Aha. Sundi ibintu byose nibyo twaye. Siko wagira ngo urimutse neza neza umurungi. Erega mu majyepfo ni kure. Kandi nta tike nifite ngo nzajye ngaruka. Ibyo byo. Niyo mpamvu rero nitwaje twanumva nzakenera twose. Icyakoze icyo cyo nicyo. Umunyeshuri wo muri kaminuza akenera n'ibintu byinshi cyane. Turi kumwe umwana abaye inkumi mwigenga mwiyambarira ibyo mushaka. Naho nibyo nkwifuriza ine. Nuko ndifuza kuziga neza ugatsinda naho ukabona buruse ukajya muri kaminuza. Nzagerageza rwose cyane ko nzanasanga uhamenyereye ari wowe unyuzura. Uretse ubupfuye twahuye nabwo tukiri bato ubundi ntitwari abaswa. Yego sha, icyakoze twarakubititse kwibana mu nzu turi bato. Uretse ko byanatwigishije ubwenge da. Murungi karame, ndashaka kugusaba imbabazi sha. Zikine zaho naba naragiye nkurushya, zaho naba naragusuzuguye cyane cyane ngusaba iza kera tukiri bato. Se nibyo. Ya nibuka ko nakubabazaga. Ako cyane cyane nka kugirira ishyari. Kuko rwose nabonaga ababyeyi bacu bagukunda cyane igihe batanyirebera. Yoo. Oh, si ngombwa kusaba imbabazi rwose ne. Sinigeze nkurakarira na gato. Ahubwo ngiraga kwiye kugusaba imbabazi z'uko ababyeyi bankundaga kukurusha. Ariko nawe n'ukuri baragukundaga ine. Ndabizi. Kandi nanjye nubwo narakana kabingira umushiha naragukundaga rwose. Umva, ndibuka umunsi umwe wigeze kurwara. Urarwara cyane we ujya mu bitaro. Maze ngira ubwoba ko ushobora gupfa. Umva, naraye ndira amajoro yose wamaze mu bitaro. Nanjye nararaga ndira. Nkagusengera cyane ngo Imana igukize. Yoze dizi, sinari mbizi pe. Wasanga ari nayo mpamvu icyo gihe urupfu rutantwaye. Waransengeraga cyane. Umurungi. Garanti. Ubuto bwawe bwarakugoye. Wahoraga urwaye cyane kandi buri gihe. Njye ntajya ndwara na gato. Nagera aho nkavuga nti niyo mpamvu umukunda cyane. Ntiwenda no guhora urwaye. Ndabizi sha. Ndabizi ko papa na mama bampangayikiraga cyane. Ahubwo igisekeje.
kuva bakwita uyu mana sinongeye kurwarara umenya bwa rubute sinabaga ndwaye oya sha ndapanga nizi nkwiye tutazibagirwa ndabona dusubiye mu byo kwibukiranya nukuri nzagukumbura ine nzajya nibuka ukuntu twabaga muri iyi nzu twenyine tugateka tugasangira buri wese akamenya undi sha nanjye nzagukumbura mukuru wanjye hanyuma se we uzaza kunsura nimbona itike sha nzagusura rwose nta kizambuza kandi humura imana izamfasha aho ngiye kwiga si kure aho ugiye kwiga ngaho kuraho intoki mfunga ivarisi ubwo kumva udakumbuye cyane mu gishumurungi ndamukumbuye ariko urabizi ko tuvugana kuri telefone ndabyumva sha mu burayi ni kure yego ariko ni byiza ko yagiye kwiga ntabwo yari kwitesha ayo mahirwe njye mbona urukundo rwanyu rufite imbaraga cyane kubona ko umuhungu mwiza nka Mugisha ajya kwiga mu mahanga imyaka ubu ngubu ikaba imaze kuba ibiri mutabonana ariko ntakwibagirwe sha nanjye sinamwibagiwe pe abahungu benshi bagiye bambwira ko bankunda hafi nkabatera utwatsi sinashoboraga guhemukira Mugisha cyo guza ni umwana mwiza cyane iyo ntekereje ukuntu yagiye aturwanaho adufasha ntitube twabura amavuta yo kwisiga ntihagire umuturanyi utunyuzamo ijisho nta muhungu imana izamwijyane ibyo Mugisha dukora sinabivuga ngo mbirangize pe ariga ku manywa nijoro akajya gukora kugira ngo tutagire icyo tubura ariko umurungi karame hari ikintu numvise ako sinzi niba hari icyo ukiziho ni igiki nyine ngo burya ababyeyi bacu ngo baba barishwe na sida we kuki nabyumvise mu gihe cy'urupfu rwa mama ako nyine ntanga kugira icyo mbikubazaho nyine mbibika mu mutima wanjye nyine ndakumva ibyo bintu ntajyamye cyabyo mfite sibyo kuva ababyeyi batarabitwibwiriye mvuye kumva amabwire y'abantu ariko rero nibutse ikintu ikize ndibuka papa mbere yuko yitaba imana yambwiye amagambo adasobanutse nashaka kumbwira ikintu maze buri imbaraga gusa ni iki yarambwiye ngo nimubabarire kuko yarampemukiye nibaza icyo yampemukiyeho ndakiyoberwa pe nibwiye ko wenda yaravugishwaga kuko nyuma naje kubibwira mama mbona nta gaciro bihaye yewe papa ntacyo yaguhemukiye ibyo byibagirwa umurungi ntacyo yaba yaraguhemukiyeho rwose jayine mbere yuko tugenda reka nanakugira inama dore ntukiri umwana sibyo hazagira uzagufatanya n'ubupfubyi ngo ashake kugushuka hanze aha sida imeze nabi ndabizi ni ukuri humura ujye wirinda hato kiriya cyago kitazakubuza amahirwe yawe yo kwiberaho ukuntu tumaze imyaka turwana n'ubuzima nzitonda humura kandi nawe dore ugiye muri kaminuza ntihazagire ugushuka tutazavaho nibagirwa Mugisha n'urukundo yagukunze nzahora nzirikana inama za murumuna wanjye ngaho reka dusohore ibintu dufunge n'inzu hanyuma kandi urufunguzo turaruhisha ahandi mu rurabyo nshangaze arahanyura rufate Mugisha nukuri nkoreye siripurize pe yewe nukuri kw'imana so nta nabikekaga reka sibwo kuki utanyandikiye kuzaza we siko wambwiye ngo hari umushyitsi ushaka nkashaka no kubikuba na zeru kuko ntawe ujya asura shanyine nabwije ko nzaza ariko nashaka kugukorera siripurize hari icyana kibi ariko si uraho umurungi uraho neza kongera umubiri sha nukuri kumvuzi ndumva rutarashira yambi ubuse ni wowe mugi
cyangwa ndarota. Ntabwo urota rwose. Yesu we. Narenje n'indege ya nijoro ariko nari ngukumbuye cyane. Penge nuko. Niko kubyuka mfata bisi nyine za hano ku ishuri. Uri umwana mwiza pe, sinzi uko nabivuga. Ariko uzi ko yigiza nkana umurungi. Uyobewe ko ngukunda bitavugwa. Ndabizi sha. Nuko nabyibagirwa. None se sheri. Ufite ko mbona nanutse cyane. Amafoto yari uka kunyoherereza shaka wari ubyibushye. Mugiye narabiguhishe, nanze kubikubwira ngo udahangayika ukananirwa kwiga, ariko nararwaye cyane. Ngo wararwaye? Urabimisha? Mbabarire ko nabiguhishe. Yoo sha, ko indwara kuzonze cyane, warwaye cy'umurungi? Simbizi pe, numvaga abaganga bavuga ngo mfite infection mu maraso. Kandi pe nararembye njya no mu bitaro. Suko narase n'ama examen menshi sha. Yakora nayakoze muri deuxième session. Ndanayatsinda ubu narimutse. Ahubwo. Ntiwumva. Sha byo narimbize ko yimutse pe. Ariko sinarinze ko arwaye cyane. Narembye da. Sha cyakoze rero nanjye ndashima Imana ko wakize pe. Nasigaye rero no kukwitaho. Tukakondora. Ariko si kidakora n'iki koko mugi. Keretse ndi mutima udashima. Nawe ndi nta na gito nakuburanye. Nshaka kwemeza kose birashimishije kukubona pe. Kandi uretse kuba ararwaye ukananuka. Hagatabo nabaye inkumi nziza cyane. Urakoze cyane. Nawe ariko warahindutse wabaye umugabo. Reka imyaka itatu mu mahanga si ubusa. Nibyo. Urimo urashakisha akazi se? Ahubwo mbaza ngo ahubwo uzatangira akazi ryari? Kuko njye naje ngafite. Ahubwo bifate nk'aho ngubu ndi muri konje. Ibyo uvuga simbyumva. Nabonye akazi ko kwigisha muri kaminuza nigagamo, naje ndetse nanagatangiye. Ubu rero kubera bari mu biruhuko nibirangira nibwo nzasubirayo. Si byo koko ni icyo umbwiye mugi. Ugiye gusubira mu mahanga. Ugiye kongera kunsiga koko. Kumva koko ibyo bintu nabikora. Nakubwiye ko ari ubuzima bwanjye umurungi. Sinasubira mu mahanga ngo usize. Ubwo se nabajyanye iki koko? Nabajyanye iki nsize umukunzi wanjye? Ngaho rero seka. Umurerega sinzagusiga. Ngaho rero shakisha akazi maze ukore inaha. Ibyo kwigisha mu mahanga bivemo pe. Mvasha. Ibyo nshaka kukubwirira ngo ntubyumve. Umurungi. Ubuzanwe no kugira ngo twitegure dukore ubukwe. Hasigaye tuzajyana uri madamu wanjye. Amashuri azakomereza i Burayi. Ngo? Ndambiye kuhakurira urubavu rwanjye rega. Sheri, mfite amezi abiri pe. Gusa ubukwe ntitwaba tubukoze. Hasigaye tukabana ubuziraherezo. Mugisha. Wahe sheri wanjye. Nk'uko mpamvu ibi ni ibiki mba mpuye nabyo. Ntabwo ushaka kumbera umufasha se? Ibyo nsabye ntacyo nakubwira. Kuko igihe cyose ntunguze ibintu byiza mugi. Rwose shambwira ko wemeye. Reka ubu namaze kubigusaba byemewe neza neza. Nanjye rero nkeneye igisubizo cyawe. Mbere yuko tubyemera imbere ya Gitifu n'imbere ya Padiri. Sengere Safa, kwajya kuba kagabo udakunda kuza kwa muganga byagenze bite? Yewe muga, ndeka narirayi. Ndabona udahumeka neza. Reka nzane igipimo numve uko umutima wawe utera. Yewe, avuye kwigora. Kwigora rwose wivunira ubusa. Ibyo ukeka ko ndwaye si byo ndwaye. Ibindi. None urwaye ikizi? Umva muga. Ibyo natinyaga birashyize birabaye. Ibiki? Muga. Uribuka wa musaza wanjye Ngango. N'umugore we Dorothea yabitabye Imana bakurikirana basize cya cyago. Umva ati nabibagirwa ntese koko. Dorothea ntuzi ko yari urungano. Twarabyirukanye turigana. Umukobwa wawe witwa Umurungi uramuzi? Ndamuzi. Yabaye iki? Bahura ntacyo. Ngize ubwoba. Twigeze guhura harimo inkumi nziza cyane. Nuko ambwira ko yiga muri kaminuza. Numva rwose ndishimye. Urya mwana namuhangayikiraga sinari nzi ko azabaho. Yewe nanjye nuko
wanjye nuko rwose nonese muga hari ikibazo kiwabuze ikibazo bwo kuki ikibazo kijyanye n'ubuzima wamenya ndi ho barigeze bamupimisha cyangwa niba nawe igihe yararwariye aha niba mwarigeze mumupima ngo murebe niba nta bwandu yaba yaravukanye ibyo ntabyo twigeze dukora rwose ndetse ndanibuka neza uko ninginze nyina ngo amupimisha akiriho ariko ko yabuze neza neza ubutwari bwo kubikora ndagenda yewe nanjye ninginze se arananira neza neza burundu ari ndagenda nawe akavuga ngo niyo twabikora tuzabikora atakibaho none ntabyo wakoze rero nari kubituruka he muga urumva nari kubituruka he n'ababyeyi be byarabananiye bamwibyariye kuzere rero ko murubye barabyikoreshereje ku giti cye dore ahantu hose no mu bigo by'amashuri bakaburira abana kwipimisha ushobora no gusanga twarabaga dufite ubwoba bw'ubusa yenda uriya mwana nta bwandu yavukanye aha muga ewe simbizi mu minsi ishize aherutse kurwara cyane ngira ngo birarangiye neza neza ngira ngo agiye gukurikira ababyeyi ariko uriya mwana akomeye kubi yararokotse ubu nta kibazo agira rwose ariga none se mu by'ukuri ikiguhangayikishije ni iki gitumye ubyukira aha ngaho nashaka nyine kuganira nawe mbe niba nta makuru uzi ku buzima bw'umurungi kuko mvuga kuko iki bimeze bite mfite ubwoba ko twaba twaraye mu cyo uriya mwana tukamuhisha ukuri ukuri kuhe se twamuhisha ko natwe ntako tuzi ko ababyeyi be batamupimishije kandi zari inshingano zabo mva nkubwire icyanteye ubwoba ejo nagiye kubona mbona umurungi aje iwanjye avuye ku ishuri yego ati iki ubwo yari azanye n'umusore mwiza kubi ngo baje kumbwira ko bashaka kubana kandi bongeraho ko ari ibintu byihutirwa ngo umurungi arashaka kurongorwa arashaka kurongorwa maze ubwo ngo bari baje kutwumvikana itariki y'ubukwe ego uwo mukunzi we bafite iminsi mike ngo akorere i Burayi ngo ntihakorera ngo niba afite akazi ngo kandi agomba gusubirayo byihuse ngo yarazanywe no gukora ubukwe ubundi agatwara umugore we bakabana iyo mwana yanjye we umugisha uriya mwana umurungi yaragize dusenge rwose dusenge cyane satani atabyitambikamo twizere ko yipimishije ko kandi yasanze ari muzima ntabwo ndafite mwiriwe ko nsuhuza mukanyihura ni amahoro ine yamaye inka rero ese kuri muri raha habaye ikineza we yamaye inka ine ibyo byagushenguye umutima yine mwabaye iki umurungi ngo umurungi umurungi yabaye iki se mva mbwira umurungi yabaye iki yabaye nka rero mva niko mbwira mbwira neza umurungi ari hehe umurungi yabaye iki umurungi ari he ari mu cyumba umurungi sheri umva ni njyewe ni njyewe mugisha ndakumva sheri wabaye iki mugi ndakumva ndumva nshaka kwipfira ngo iki yaba urupfu rwose garuka ntwara ko ntacyo kimariye pe ni gute waba gutyo umurungi kuko ntacyo kikumariye mu gihe gito kibura nk'icyumweru gusa urabona umugore wanjye umurungi mbabarira niba nkunda mbwira ibyakubaye ikintu cyakubaje kugeza aho rero gutyo ni igiki koko mbwira umuntu wakuvuze umurungi wabaye iki ntabwo ndabona imbaraga zo kubivuga kuko ni ibintu bibabaje cyane kandi
kandi simbizi nakugenda ubazi neza ucamurungi utuma kuva kera njye nawe tubwize ukuri ngo ubikore basi wihangane sibyo ugira imbaraga zo kumviza ukuri cyangwa ihangane ubyuka sibyo ngaho nyegamaho maze mugi asanga ihangane n'ukuri sibyo ntabwo nshaka cyo kunywa se basi ngo mbwire neza cyo kuzanire oya byorera mugi byorera yaba bayi bihagije sinari nzi ko ubuzima bwanjye ngomba kuberaho kubabaza abantu kubabaza abandi se kandi sibyo rwose ibyo uvuga umurungi kuko muri aka kanya niwe wabaye kuturusha niwe ufite agahinda icyo ngenzi ni ukuntera ibyishimo mu mutima wanjye mbabarira rwose mugi mbese ninde wakuvuza umurungi ubukwe bwacu niwe ukibaye mugi ngo iki ibyo bisubizaho bivanye nta kizadutandukanya nawe rwose pe nta kizambuza kubana nawe uyu ntawe adutandukanyije ariko ntabwo bishoboka gusa uzamenye ko nagukundaga ariko se kuri kuzimiza niba icyo koko ndi nagukundaga nawe uryarya kandi umenye ko nigeze nguye mukiza murungi ndabizi ko nkunda ni ukuri kandi ndabizi ko nta buryarya bigira yewe ndabizi ko utana ari utumpemukira ngo rero urekera kuvuga amateshwa mugisha kumva nta wundi muntu nigeze nkunda mu buzima bwanjye uretse we wenyine sinigeze ngira n'umuhungu negera kandi n'ubundi isuye ni we wenyine nari nibikiye aha ni ukuri humana umuntu wanjye agaseke wampishe nzakifundurira ku munsi w'ubukwe bwacu kandi ni mu cyumweru kimwe gusa ntabwo bigishobotse byibagirwe kuko ngo iki kuko ntacyo nagusha kuko kuko iki nturungiye kuko iki mugi navuye kwipimisha virusi itera sida nkuko twe twabyumvikanyeho amaze isanga afite ubwandu ngo iki ngo murungi ufite ubwandu subiriramo numve ndaba ufite umugi oya ibyo ntabwo bishoboka ibyanjye ntabwo byarangiye ntabwo bishoboka ibyo ngibyo pe nyibagirwa hasigaye nanjye nipfire kuko nzi neza ko ntazamara kabiri niba ntabwo ufite mu buzima bwanjye niba ntafite urukundo rwawe ntazabaho nte koko ineza karame mugisha niko ibintu mukuru wambwiye nibyo ra cyangwa arimo arambeshya erega ntabwo umurungi akubeshya mugisha hehe umurungi basanze afite ubwandu twese twakubiswe n'inkuba kuko tutazi aho yabuvanye rwose yego ye nuko mva ntimukabeshye mwabinyabinyomamo nta soni mwaryaryamo urabona imyaka yose twabanye umbeshya umurungi uzi ko ngo ukunda ukajya unjijisha ye nanjye ndi mu mahanga niga nkora ntekereza wowe gusa ntekereza ko tugiye kubana none ngo naho waba urya umucinya umusambana kugeza aho uraruje sida nta soni dore ngo arereza ye mbabarira wicire urubanza rutari rwo mugi ibyo uvuze siko byagenze abe na ba nuko de hanyuma nanjye sinzi uko nanduye rwose nigeze nkuhemukira mugi umutima wanjye ntiwarota ukubabaza kumva urimo uranshimisha rero ariko ye umva nkubwire umva nanjye nkakwizera ye nkabona ko nta mukobwa usa nawe nta mukobwa witonda nkawe ariko sha ni koko k'umurungi wahisemo sida nyine wisimbuza urukundo nagukunze ariko wibeshyera umurungi mugisha wivuga amagambo yo kumuhura umurungi yababaye bihagije ndababonye nimwicecekere sha urumva ko izo nyura ari ryo humura uri muha mukuru wanjye nimurumva amaze kumva aka kanya naho njyewe se niko njye simbabaye niko imyaka yose nakunze umurungi nkamutegereza nkabahitamo ko ari uzambere umufasha nabo yibereye mu zindi gahunda none hasigaye icyumweru ngo tubane akambwira ngo bamusanze mu bwana niko ikibi koko nagukore ni ikihe umuru
Umurungi mbwira ni iki kibi nagukoreye? Ni iki nakoreye Imana cyatuma impana bigeze ahangako? Ntabwo umurungi yaguye mu kiyemu cyo Imana yanjye. Nabirahira rwose n'imbere y'Imana ntabwo yigeze aguye mu kiyemu. Nibwo yabimenya. Mubabarire rwose umwumve. Nta wundi yigeze akunda. Kuko ibi ni ibiki bibabayeho mwembi muru. Umva, ceceka nawe, urumva. Uravuga ibyo utazi. Nese ushatse kuvuga ko sida yirenze, eh? Yagariwe. Uko watuje koko mugi. Inde mwihorere. Agahinda ka mugisha adakumva. Kuko nanjye kababerekeje umutima. Koko. Je myaka imwe yose ndi hariye. Babajwe cyane n'intimba n'umukunzi wanjye. Uvuga ngo mfite ngo umugore ngo ngize gute. Babajwe cyane n'urukundo rwacu. Nibyo byonyine bimpangayikishije kurusha iki cyago mfite mu maraso. Mugi. Mugisha. Umva. Wimbwira ubusa. Mugisha. Ndeka. Umva ndeka wimvugisha. Umva. Urampemukiye. Mugi. Urampemukiye. Umva. Gusa nta kindi nakubwira umurungi. Mukunzi. Gusa urakoze gusa. Ndabyemera ko ngo mukiye ariko nanjye nibingwirira nyemerera ngupfukamire nyemerera ngusebye imbabazi aba yagenda ashaka byihorere byihorere ibyo mbonye ndabibona rero uzambabarire kuko nagutesheje igihe cyawe ariko nanjye sinjye mukunzi ubu bwandu sinzi iyo buvuye iyo njya kumenya ko mfite virusi itera sida nari kwirinda urukundo ngo hato ntababaza umutima wanjye n'umukunzi wanjye Mugisha nubishaka uzambabarire kuko naragukunze kandi ndacyagukunda Wishaka kuduta mu nzu ngo ugende kuko tuje ari we dushaka mugisha kandi ababyeyi ntiduhagurukijwe n'ubusa umva nta muntu wo kwa murungi nifuza kongera kubona no kuvugisha sibyo muje kugira gute tuje kugusura kuko tuzi kuri mu bibazo bikomeye kandi ukeneye gukomezwa no kugirwa inama wenda nge ntunzi ndeka nkwibwire ndi muganga waharye papa wawe yararwariye kera igihe yari yarakoze agisida sinkwibuka neza ariko ndabona amaso ataraye none se wuje mu ruhe rwego nkerekeje uyu mubyeyi kuko we wenyine atari kubona imbaraga zo kugutunga ku imbere ihangane kandi ukomere mugisha nzi ko ibyakubayeho bibabaje cyane ntabwo natwe turi mu gahinda gakomeye ku mwana wacu murungi ugaragayeho kiriya cyago Nyirasafari yambwiye ko ari fiance we ndabyumva ukuntu rero ubabaye ukuntu wakomeretse ibibazo byawe tujya duhura nabyo kenshi kwa muganga nk'iyo aba fiance baje kwisuzumisha cyangwa nk'umugabo akamenya ko umugore we yanduye none se ubuze icyo umurungi arwaye si ukuba afite virusi itera sida si ukubera ibitutsi wamututse cyangwa amagambo yo kumukomeretsa wamubwiye ahubwo icyo arwaye kimubabaje ni uko wakomeretse akaba ababajwe n'urukundo rwanyu ngo urukundo ruhe yaba nkunda ntaba yaratinyutse kunca inyuma kugeza ubwo ajya kwandura virusi itera sida yo mugisha si uko bimeze rwose wemere ko tukubwiza ukuri umurungi ntabwo yaguciye inyuma uriya mwana rwose yahoze ari umwana witonda ahubwo turanabishimira imana kuko yaba atari ibyo aba yaranduje benshi wenda n'ubundi amaze kwanduza mbarwa mwabibwirwa n'ikiza wenda iyo nza njyenyine wari kugira ngo ndakubeshye cyangwa ndavugira umwisenge neza wanjye niyo mpamvu nitwaje umubyeyi azi ukuri kundusha ku buzima bw'umurungi bibaye ngombwa ko nkubwira ibanga ry'akazi kuko nabihawe mu uburenganzira n'uyu Nyirasafari rwose nawe wari usanzwe abizi ibyo rero mbikoze kugira ngo ngufashe urumva mbashe no gufasha umurungi kuko ibyo ngiye kukubwira nawe twabimubwiye tega amatwi rwose ababyeyi ba murungi aribo ngango na Doroteya bari inshuti zanjye ariko no kwa muganga ni njye wakurikiranaga
bamaze kubana rero bahita bamenya ko bafite ubwandu bari bakize cyane bakomeza kujya kwivuza hanze bigera aho bimaraho amafaranga yose nibwo rero batangiye kuza kwivuza hariya nkorera urabyumva nuko mbakurikiranira hafi ariko bari bafite ubwandu bwinshi cyane nuko tugumya kubabuza kubyara ariko baranga barasama none mwababurizaga iki kubyara kuko twatinyaga ko umwana wavuka yuko yavukana ubwandu kuko bari bafite ubwandu bwinshi mu maraso njye ndibuka rwose menya ko Dorothea atwite naramututse cyane ndabwira ni koko yarahimutse rwose naramaje nizo koko ubu ngubu wishimiye kuzabyara umwana ufite ubwandu ikindi kandi ndamubaza ntubu koko wishimiye kuzabyara abana ukabasiga ari imfubyi si ibyo se ubwo nyine umurungi yaje kuvuka nuko yavutse yaravutse ariko mu buto bwe ntigeze abaha agahenge uriya mwana yavuye kure kuko yahoraga arwaye akenshi akaba ari mu bitaro noneho mwarimu beze ko afite ubwandu ntabwo twigeze tumenya uretse kugira ubwoba ko bishoboka no kubikeka ntako ntagize n'ingenga nyina ngo anapimisha umwana we kugira ngo niba arwaye abashe kwitabwaho arangarananira neza neza ngo ntiyakwihanganira iyo nkuru ngo yo kumva ko n'umwana bafite ubwandu yego nanjye rero ntako ntagize n'ingenzi se ngango arandahira ngo arabyumva ko ari ngombwa ngo ariko ngo tuzabapimishe batakiriho ngo kuko amenye ko umwana we afite ubwandu ku makosa ye ngo yararahuhutse bagumeza kubigira ibanga batyo ese ubwo mushatse avuga ko umurungi yavukanye na virusi byanze bikunze yarayivukanye kuva kera twarabiketse ariko nanjye wasigaye nk'umubyeyi wabo nanjye nabaye ikigwari kuko sinigeze ngira ubutwari bwo kumubwiza ukuri we na murumuna we ngo byibura abo bipimishe yewe ndabyumva pe byumve ni ukuri murungeze asaba ababyeyi be rero ntabwo ari we batamupimishije akiri muto byibuze ngo avurwe neza ngo bamutegure byibuze amenye n'uko ahagaze amenye n'umurongo w'ubuzima bwe naho wowe se wagize ngo wowe wakunze umurungi ukamwimika mu mutima wawe ukamenye ko afite kiriya cyago ntuziza abo babyeyi b'intege nke barinze ku nshingano zabo koko maze bakajya bahora bahunga ingaruka z'ibyo bakoze kandi babibujijwe ni ukuri pe kubundi umubyeyi wese aba agomba gupimisha umwana we pe kandi ntamuhishe ikibazo cye reka burya kuvugisha ukuri ntibyica umutumirano ariko rero nanone ndagira ngo nanjye mbagishe inama ko umurungi rwose numva nkimukunze birashoboka ko rwose twabana afite ubwo bwandu muri uyu mukino ntibyica umutumirano wanditswe n'umubyeyi Desturu Sylvie mwumvisemo ngango mwakiniwe na Tuyishime Jean de Dieu Dorothea mwakiniwe na Buriza Boro Marie Antoinette muganga yakinwe na Mukamusoni Josephine Nyirasafari yakinwe na Iranzi Denise umurungi yakinwe na Karangwa Liliane Mugisha yakinwe na Imanishimwe Samuel naho Ineza yakinwe na Mugeni Yeme umutoza w'abakinnyi ni Musaidizi Jean de Dieu ni mugire ijoro ryiza ikinamico